Ntuze kunukira hano wa mukobwa we. Ntuze kunukira hanga. Ntuze kunukira hanga. Ntuze kunukira hano. Mereza amafaranga. Sisi ndakwiyamye. Mereza amafaranga. Sisi ndakwiyamye. 7,000 bibura nibyo turi gufata. Tumeze neza tumeranye neza. Sibyo. Je urumva amafaranga nayakwima. Rero ndakwumva nkubwiza ukuri sibyo? Mbabara tworoherane twumvikane utaze no kwirirwa uneza abantu. Ngoba ndakwiyameze akuje urinjira urambwira ngo ndafunguye urakomaza urambwira ngo urashonje nguhereze ibyo kurya ngo ko natetse aribwo nanjye ngigera hano twatandukanye rya iryo joro bwimukanga ngiye twakubitane hehe reka mubwize iyi mitwe yanyu y'Ikigali reka nkubwi iyi mitwe yanyu y'Ikigali nta kintu izaba marira shamere amafaranga umva mana nakubwize n'ukuri witonde Rwana na meza amafaranga umugore namukubita niba ari n'umugore niba ari iki uzakina nayo uzajya undebe wirebe nyine banza wumve urikumva ahubwo uyu bebe sinzi n'ikintu agamije indaya ugeze uryamana n'indaya wowe ugeze uryamana n'indaya jya kwambara tujye kwa muganga ubwawe twatandukanye ryari byo gutandukana niyumvishe ko mwararanye we wambwiye ko gukina biyare nari kumwe nawe se naje kukureba ndagusuza n'unyandataha siryo kuki utajya unyizera nakwizera ute subeshya wowe kuki utajya unyizera nakwizera gutubeshya utajya unyizera frank uhaye ntabwo wayatoragura nta kintu na kimwe wayakoresha ntabwo wagenda hariya ngo uyatoragure cyangwa ngo ugende hariya ngo uyabonere umuntu twumva ari njye nawe ninde wa approach inzu ndi uretse gato Jewe shameze amafaranga yanjye nigendere wa mukobwa mbaze mubwize ukuri shanga wigendere mu mahoro meza babarira kare merezi umva babarira uyu ni wowe cyane ari wowe nanubone ndi kugenda nabikumvishije ngo umve n'agahinda kose untera shamba barira mwana merezi amafaranga nivuganye nigendere ese amafaranga ni make ni make nyine ureba igihe twahereye turi kumwe no kujya twahereye sangahe nijoro sangahe nyine twazananye hano ryari saa 3 saa 8 se kugera mu gitondo saa 8 nibwo twari turi kumwe wamereza aya mafaranga wambabariye kweri ariko amafaranga yo umuntu yaguhaye yakumarira iki nose 8,000 n'amafaranga make cyane amafaranga makera wese yakumarira iki 8,000 mbabarira kabisa sibyo mbabarira ndakwinginze tutaza gushwana dupfubusa mbabarira wifatira inzira wigendere mu mahoro meza nyine meza amafaranga yanjye nanjye nigendera amafaranga se meza atagenda ate amafaranga agenda guhera saa 8 ya 50,000 byo nago wabima nkigendera mwagiye mureka amahanga mereza amafaranga 50,000 se ko wahinze he okay ngaho mereza yo twavuganye ayo ngaho ubundi se twavuganye hanga ubundi ko waje ukaryama ubundi twigeze tuvugana amafaranga nyine banza wumve ntabwo mvana ariko ntabwo uva hano urahava uze ubwo kuri buhave nyine mereza amafaranga yanjye nigendere nose ari nge nawe se ubwo ninde wa approach inzu si wowe nge nakubwiye ngo iki uramereza amafaranga 15,000 none utangiye kunyeshwa 8,000 jewe twumvikanye amafaranga ndaguha 15 jewe wowe nyine hari 15 siko ko wahinze wakoze iki 8,000 kubera ko wankoreye akazi kubera kuri rwibutso se kubera kurinde ndera ibintu uri kwivugisha kandi mu kanya wishimye nabyo wari uri kuvuga mereza amafaranga yanjye none reka twumvikane neza sibyo ahangaha hari abandi bantu babaye hari abaturanyi sibyo ntuze kuneza hano rwaserera ngo neze n'abantu nyine gira vuba yame cyangwa ugomba mbabara ndakwinginze wa mukobwa we hano hari n'umuntu ugiye kuza ngaha mbabara wicira wigendere mu mahoro meza tuzabure n'ikindi gice mereza amafaranga yanjye nigendere amafaranga ndi amafaranga naguhaye uri kuyagaya nayagaya cyakubona ngo muri abastari ngo muri ibiki ngo murakina kumbi amafaranga nyine manza mbwira ntuze kunukira hano wa mukobwa we ntuze kunukira hano mereza amafaranga ndakwiyamye
ibihumbi 7 bibura nibyo turi twaje tumeze neza tumeranye neza sibyo je urumva ayo mafaranga nayakwima aha nahezanye rero ndakwumva nkubwiza ukuri sibyo mbabara tworoherane twumvikane utaze no kwirirwa uneza abantu hari umuntu ugiye kuza hano byose mfasha mbabarira wikomereze sibyo mbabarira wikomereze iyo nza no kubimenya se shaka nkubwiza ukuri nanjye mbimenya ko 8,000 no kuntu wasaga ntago nari kubyemera ubwo mereza yambo 8 kubona mu ekareka urajyaje mereza ibyanjye nigendere umukobwa udatuma nkora amahano pe nanjye ndayakora udatuma nkora amahano sibyo udatuma utankora mu bwonko utansembura ahubwo wewe utansembura kabisa sibyo udatuma nkora mu mutwe ukora kumva nawe wahikoze mbere utarama ibyanjye mereza nguhereze iki se amafaranga wawe nagakunyuza akudumba 8 twakumara ibihumbi 8 se wabitora ibihumbi 8 wabitora ibihumbi 8 wabitoragura wowe wabitoragura wowe ndikukubaza wahinze ndaguha ibihumbi 10 na bingahe wahinze wakoze iki se wakoze iki wamereza ayo mafaranga mereza ibyanjye shareke ibyo nayo koko wabo wahinze zanye hano se shambabarira mwana waje no mwabuzaho umuryango mwabuzaho umujya mwabuzaho muzifatiraho uri kumva mwabuzaho muzifatiraho nukugire mwana kamugize ukuri babarira ndinaniriwe sibyo babaraka wishimishije none ngo shamereze nishimishije se ntabwo wishimye nishimye nyine ariko mereza ibyo twakora usurambaza iki navuganye iki nawe shareke iyo wambabariye koko kuzanye umuntu ababona ngo mwabaye ngo mufite amafaranga mwirarira mereza gira vuba kandi ntabwo ndi bugenderere rero nuko nguko umuntu ahura n'ishitani ukabona n'umuntu imushyirishijemo cyangwa iyo mbimenye kuba umwanya uri kunesha umvugisha uza amafaranga mba nkoreye koreye se wajya ukayakorera nyine mereza ngende ubu ni sangahe saa 8 afata telefone aho ndayijyana agugize imana uziko nabyibagiwe ase nuko nguko umuntu mana mu muhinduka niba umuntu mwumvika mukavuga ati buretse gato nje nawe ntabwo tugiye tuvugana amafaranga ayo ngayo ni nko kukugirira impuhwe ni nko kugirira impuhwe z'iki siko tazingiriye kare sinizicirikanya nawe singura indaya ntawe mbwa turashaka we ndakubwira ati mana ntabwo ari gutaha nase ari gutaha ikabuga wowe bari gutaha ikabuga wowe bari gutaha ikabuga hari amasaha ndi kukubaza ari gutaha ikabuga vuga ngo ino wiryamye urabyutse ngo haya amatike urabyutse ngo haya ndakwiyamye mereza tudapfa ubusa turi kumvikana mereza amafaranga yanjye nkungu urifuza iki mereza amafaranga nigendera ahubwo wereka amahane nkuko wabikoze wishimye ishima umereza naribi telefone yanjye yawe iri hehe telefone yanjye nayisize mu rugo wowe genda nimero yanjye urayifite uyifite njye nimero amafaranga ndayakohereza nawe ariko tuyoba imitwe yanyu itumboroga nagiye reka ntabwo nakwimaye amafaranga uri kwifuza niba ari cyo yagufasha uyanyimye turi kumwe se ningenda nibwo yamenye ayo ngayo ibonye nyakuye he ayo ngayo ibonye nyakuye he reba inkweto umereza cyangwa iki mbitware guhereza inkweto zandese zawe uzikoresha iki se uzambare najya nanazireba mwibuka ko ari umutekamitwe twawe yakanga kunyishyura nkamukuramo inkweto mereza ahubwo kwanza izo nkweto zawe nta icyo nazikoresha nyishyura nigendere wambabariye kweri ako se umuntu nkayo w'umusitari uyubuze ibihumbi 7 koko reba uwo uhamagara arayaguhereza nyake ndetse ushaka ko nyake n'abantu muziranye se ngiye ibyo birandira ntabwo bindamereza ibyanjye inde tuza ariko ntabwo njye shaka sawa fresh n'uyu ngaraje ubusa amafaranga yanyimye niba ari buyahera ko abantu muraseka wamaye amafaranga yanjye nkigendera wa mugabo reka nkubwize ukuri nyine banza unyumve umuntu araje yinjira hano arakomanga umva maze gukomanga gusubiramo ngo umuntu uyu mukobwa nta nubwo nzi ukuntu yitwa araje arakomanga nari ndyamye ndabyuka
maze kubyuka ndaza ndafungura arinjira amaze kwinjira araza ako duhagarara ahangaha arambwe rero ngo nimuhereze ngo nimwenge ibiryo urikumva we ntabwo mubeshye yarashonje ndamubwira rero hano ntabwo arashonje urabona nshonje se njyewe urabona ntabwo rero hano ntabwo twatetse urikumva ntabwo twatetse so njyewe ntagira ikintu ari gukora ngo nishyura amafaranga yanjye njyewe ntabwo naje gusaba hano ntabwo nishwe n'inzara wemereza amafaranga njye nigendera none se bivuyemo ideni noneho ideni ry'icyo twakoze ntabyo uzimereza amafaranga yawe bivuyemo ideni mereza amafaranga yanjye noneho nyumvira ibintu noneho hatangiye kuvuga ibintu nanjye noneho nyumvira ibintu noneho hatangiye kuvuga wallahi shamereza ibyanjye nigendere niba ari nashira nyumvira ibintu hatangiye no kuvuga wallahi noneho wallahi se ninde utanga umugabo mereza ibyanjye nigendere ibigize amafaranga yanjye urajura kumanga urambwira ngo twatetse ngo tutatetse ndakubwira ati genda uze kugaruka nimugora none nyumvira wallahi hakongere ababi b'Ikigali rero kankubwiza ukuri abo uzika abakobwa b'Ikigali abo uzika abakobwa b'Ikigali man mbere kankubwiza ukuri niba ari n'ibintu muba mwapanze niba n'ibintu muba mwanapanze noneho shamereza ibyanjye ntago mworoshye kabisa nahezanye ntago mworoshye bapanze ibiki semereza ibyanjye oya ndi kuvuga uyu nguyu ibintu baba bapanze bakaza bakajya mu mago y'abantu kugira ngo bateze ibibazo bihemereza amafaranga none se winjira nganje ndakuzi ntago ngenda kuzi njyewe kandi twararana njye wondarana nawe se ngendarana nawe shareka iyo mitwe mereza ibyanjye ahubwo tudaserera wemerese gato kuko nanjye ntabwo ndi kubumva hagati yanyu namwe akurimo amafaranga angahe twari twavuganye ibihumbi 15 amereza ibihumbi 8 twaryamanye ntabwo twararanye se njye nawe ako ngendana n'umwe shamereza ako ngendana n'umwe none wowe urinjiye urinjiye urambwira ngo ndafunguye urakomaza urambwira ngo urashonje ngo uhereze ibyo kurya ngo ko natetse aribwo nanjye ngigera hano twatandukanye rya iryo joro rw'imbuga ngiye twakubita n'ihene shamereza amafaranga yanjye iyi mitwe yanyu y'Ikigali reka nkubwire iyi mitwe yanyu y'Ikigali nta kintu izabamarira shamereza mereza amafaranga nta kintu izabamarira pe boko umutekamitwe w'umujura utishyura mu byo uravuga njye unkure musibyo mu byo uravuga ni amafaranga angahe agusigayemo n'ibihumbi 7 ibihumbi 7 yanze kubiguha mwaryamanye yaguhaye angahe singaya se singibi ibihumbi 8 singaya aya mafaranga nayihaye njyewe dore ngaye amafaranga sa yanjye ayo mafaranga niwe wayamaye wajye kuvugisha kigera hano ayo mafaranga nayo ntagaraya usko nabyibagiwe man ako nibagirwa aya mafaranga niwe wayaguhaye niwe wayamaye nyine mwavuganye 15 aguha suyareba se 8 aya mafaranga yawe bari hano usigaye ngura indaya kweli umva mukobwa nawe ndakuya migende indaya mereza indaya ese naguriyo uziko habyibagiwe naguriyo se nago ndi indaya nge nago ndicuruza naguri indaya none se kugwa amafaranga ariko amafaranga ikiri buticuruza niba uticuruza ndicuruza se bakugura ibihumbi 15 nyine ahubwo uvuga ikibazo ufite kuko n'umusada namuhaye nk'inshuti yanjye namereza kubura indaya huri indaya byanditse se ko ndi indaya niho byanditse nuko yaguye amafaranga kandi mukamwavuganye we niba ari sherewe n'amafaranga ajya guha njyewe aya mafaranga nayo yarambaye nzarya kuri bonane namereza waje muraryamana murasamba anyemera ko amafaranga yo kujya muri salo nago nge ndi indaya usigaye ugura indaya kweli usigaye ugura indaya ugezaho ugura indaya usigaye ugura indaya ugezaho wumva indaya z'umuhanda nyagasozi sheri banza nyine banza wumve subiri kujya nzakugirene uyu mukobwa nibwo akigera hano wanguranye iki ku buryo nibwo ari guhimba ibyo bintu byose ariko nibwo akigera hano njye ntabwo nakubeshya we ntabwo uze winjira hano mfite ano mafaranga ahubwo nanjye birantunguye nibwo utari kuza gusaba ibiryo ahubwo ufite ayo mafaranga ahubwo nibwo utari kuza ushaka ibyo kurya ufite ayo mafaranga ubusura rutuyungure urumva umuruta ubwiza namubuze ku buryo naza gusambana nawe kwe nirara uba ufite mereza amafaranga agende ndakwiye no wera kuzana nawe niba muri ideni
amafaranga amafaranga y'ikiro umva mwana nakubwiza n'ukuri witonde kwana na meza amafaranga wowe uraza ukomanga ngo uguhereze ibyo kurya warangiza witonde ntuzamenye n'undi munsi genda njye nakubwiye ko uyu nibwo akigera hano ntabwo nzi icyo abantu bagamije umugore namukubita niba ari n'umugore niba ari iki uzakina nayo uzajya undebe wirebe nyine banza wumve ahubwo uyu mubebe sinzi n'ikintu agamije sinzi ikintu ugamije yakwanura mu mikino uzakina nayo mu bantu uzamenyera njye ntukamenyere abantu n'undi munsi kabisa ku mafaranga ufite amafaranga njye mfite amafaranga menshi nta n'ikintu na kimwe njyewe yamburana cyangwa njye namuburana ko yanyoye waruri gutya umukora umumenyera ntabwo uzi ukuntu yanyoye amafaranga yanjye nagukozeho gute ubundi ni amafaranga umva haraburi yaje amafaranga yaje nibwo gikomanga ubu tukana nibwo gikomanga ubu kano kanya nibwo gikomanga kano kanya amafaranga nibwo ubugabo buri mu mafuti buravuga kagira ngo sushika amafaranga yawe yamereze nyine 7,000 okay byo bibura urabona mbuza amafaranga 7,000 koko nyine banza urabona mbuza amafaranga urabona mbuza amafaranga yo guhuya ngaho je kwirarira kwanyu ganyanga umva uretse manze nyabari yabari va mu soko amafaranga y'ibicupuri suzuguzi ariko okay yabari nurangiza ugende utabawe n'uje genda kanawe hano banguka kunyenza banguka gira ibyo nsobanurira we Kazungu Emmanuel gira ibyo nsobanurira Sheri mbabarira garuka ha Serindeka utagira ngo ngende ndiriya nagusobanuriye sobanurira abantu muri iyi minsi umvanye manze nkubwire abantu muri iyi minsi barahindutse man kucyo ni izina ry'Imana abantu barahindutse pe ngiye sinkubeshye pe abantu barahindutse abantu babaye ibikoko abantu barasaze mu bwenge bwabo abantu mane sinzi ukuntu basigaye bameze uri kujyanza turi ku mutima uri kujyanza bigirene man ejo nibibazo ninje ntabwo nsize ndi gukina biyari indaya ugeze uryamana n'indaya wowe ugeze uryamana n'indaya ninjoro ntabwo wansize basi wamburanye iki ninjoro ntabwo wansize wamburanye iki wimbwira ibyo bya biyari n'ibiki namaze iminota ingahe kuri mukobwa kubeshye akwakwiraririyeho basi niyumbwira ukamanga ngo nshaka amafaranga njye hari ikintu wamburanye nyifite ukamenya ngo nshaka amafaranga ntabwo nari kwego ariko basi utansuzuguza indaya zo ku muhanda uzajya ufata iby'agasozi ufata ibitsi mana abakobwa b'i Kigali niko bameze sheri njye ntabwo nakubeshya yinjiye hano nongeye kumva numva umuntu arakomanze ndamukingura none ikibi cyane ukuntu uhakana ibintu wakoze nuravuga ngo nsabye imbabazi ukifata ugahakana ibintu wakoze njye bebe ntabwo nabyemera ntabwo wamfashe nibwo akiza njye ndikubwira reka wiyambarishijwe n'ubusumu imbere kandi nari mbyutse uroze kumenya izina ry'Imana uri kujyanza akora iki koko nibwo nari mbyutse araje arakomanga ndaze ndetse ni mabusha wawe ntabwo ari mabusha noneho nabyo ikintu kinanga none njye bebe unabuzi ntabwo hari kwe ntabwo hari garukira aho ngo mbabare ntabwo hari kwe tugira ko nambara tujye kwa muganga ejo n'ejo utazanywa n'ibintu nazi aho biva ibaza ibiseba amavunja ibice byose urabifata ukabizana muri uyu mubiri wawe ako se bebe ngiye kubwiye ese basi wibutse kwirinda nyine ko utanyumva kwera urukundo niba rukurumera ni ukuri kw'Imana aragusajije nawe urabyemeye urumveho ninjoro ntabwo wansize mu kabari ndi kukubaza ninjoro ntabwo wansize mu kabari sansobanura ibintu simba ntabwo nari ndi gukina biyari
ntiwavuye ntabwo twatandukanye nanjye nkahita nza kwe ase ungenda umuntu ujya kugura indaya akoresha oya ndi umuntu ujya kugura indaya koko ubu ndi umuntu wifata ukajya nkajya kugura indaya wave mu buraya koko nose na wave uko kumwakugiye kurangira uri mu buraya wabaye indaya wagize ute mana yawe Shirido kwizina ry'Imana ndakubwira nicyo ujya wemera wowe nicyo ujya wemera niba uyu mukobwa kwizina ry'Imana niba uyu mukobwa y'Imana n'imbere do izina nabyo izina ry'Imana izina ry'Imana izina ry'Imana ufata ukarahira ngo izina ry'Imana kwizina ry'Imana pe umuntu araje arakoma ngo basi ngo tugende twishime munda gutunga Imana yanjye nje ntabwo umva nyine manze kubwira nje ntabwo nakubeshya pe ntabwo nakubeshya ibinyoma ntabwo nakubeshya ibinyoma ndabura umuntu hacinyuma ngiye nakucinyuma se nabuziki nyine nakucinyuma nabuziki pe nyine numva abantu bagiye bavuga ngo umujinya ngo ngira umujinya ngo ngira ute n'abantu uyu muntu mumutware pe bagutware niba ari no kumutwara umeze kuko Imana uzasenga Imana n'ijuru izaguhindura kuko urambabaje ne agahinda ngiye kurya umwaka ndi mu gahinda mbabaye nahije ngo tugere ngo dusohoke ngo twishime ngo tugire ute ariko ndebera ibintu nzaniye indaya ku muhanda urifashura n'inshuti umuntu nizeraga umuntu nakundaga umuntu nahaka agaciro ugeze aho unsuzuguza uzanye indaya umuntu yakenjira mu ngaka akampimbira ibintu nakoze uri kumva uriya mukobwa yazi akaguhimbira isi basi kuki utanavuga ngo basi nakoze iri kosa reka nsaba imbabazi ugatsembera ku makosa yawe n'ubwo ngo basi wenda reka nsaba imbabazi njye nakoze ikintu njye nagusaba imbabazi ni izina ry'Imana njye nagikoze gutya nkagikora n'amaboko yanjye nkagikora n'umubiri wanjye nagusaba imbabazi pe simubeshye sibyo nagusaba imbabazi nta kintu byaba bintwaye napfukama hasi nkakubita amavasi ariko nkagusaba imbabazi pe simubeshye rwose umukobwa araje nabura mukobwa simuzi sindanabonana nawe araje ahangaha ni kwa kundi abakobwa b'i Kigali baza bakaguhimbira ibintu wari ubyutse yego sibyo nari mbyutse n'ukuri pe babarira unyumve basi umve mu matwi umve mu maso sinshaka kubona mu maso yanjye nose uragira ngo bigende bite kweri uragira ngo bigende bite kweri njye mfite kukubabaza bigeze aho ngaho kwe ntabwo njye nakubabaza bigeze aho ngaho sibyo bebe ejo ntabwo navuye gusenga koko ntabwo navuye gusenga ejo ntabwo navuye gusenga ntabwo twavanye gusenga koko ubu naba naravuye gusenga twaravuganye ibintu byose twumvira nyine banza wumve warakoze kuza kunyangiriza ubuzima nyine banza wumve ndetse waranakoze kuza kumemukira unesha agaciro ibaze aho basi ari n'umukobwa muzima buri wanciye inyuma ku mukobwa muzima ati yunga afite icyandusha kuko indaya yo ku muhanda ku kiro cyakoze urambabaje pe urambabaje uranebushye barangiza abantu bavuga ngo umujinya ngo ndagufuira ngo ngira ute ese niwe mukobwa wakishimira kubona umuntu amusebya gutya umushiri we yifata gutya hari umukobwa wakishimira kubona umuhungu ameze nkawe umukobwa hari umusanze mu nzu se hari umubibu umusanze mu nzu erega nuko nakwihorera nabyumvaga ibintu mwavugaga nge narindi inyuma oya sherewe narindi kukwiyumvira wowe navuze ngo iki narindi kukwiyumvira ibyo ntabwo wabyumvise ibiki se karibwo yarakihagera naje mara iminota 30 hano hanze nta n'iminota itanu byose nabyumvaga urumva warangiza ngo ndavuga ngo nta n'iminota 3 ngende nihangana n'abantu n'abanyarwanda wavuze ihangana tubana n'abaturanyi kuki ujye kuzana indyo utabanje kubamenyesha ngo umugore wawe naza biragenda gutya bandamenyesha abantu kweri bebe singa ufite abantu bose ntabwo bazi kuri sheri wanjye ko 30 hano inyuma y'urugi uri kumva niyo mpamvu naje ukabona ndanacecetse nabuze n'icyo ndenzaho uri kumva urangiza ugatsimbarara ku makosa wowe Kazungu Emmanuel ugatsimbarara ku makosa ukavuga ngo ibintu nabyo nakoze mwatangiye mwumva ibintu byose niko byumva amagambo mubwiraga yose nayumvaga uburyo mwashwanaga mu Rwanda nabyumvaga uri kumakanira gute nkande ubonye nza ubona ndacicitse anga basi ugira ngo ntango nakumvaga nawe bibi ntabwo yigeze yinjiramo muri iyi nzu nubwo uri kurahira ko ategeze yinjira izina ry'Imana bigeze yinjira uri kujyaza na telefone mwumvisha amarikodi yazane pesha nyazane njye mbwira nzane telefone nabyumvaga nabifataga kuko ndabizi ko unahakana uri kumva nta kintu ujye wemera nuzi no guca bugufi basi ubwe ngo mbabarira nakoze naguye muri uyu mutego gutya na gutya basi njye nuko ngobarira bito njye nibyo niyumviye uracyamakanira se kuki unera agahinda nukubera iki
kuki untera agahinda, kuki wowe untera agahinda, kuki wumva igihe cyose wabona ndi kurira. ese ibintu byose ndi kukubwira uri kubyanga uranyanga bigiye nyine n'ubwo buracyarahira Imana yo mu ijuru akuremye kuri mukobwa mutaryamanye. ntabwo nigeze ndyamana. Ntabwo mwigeze muryamana. Ntabwo mwigeze muryamana. Ndongeye ndakubajije bwa mbere na nyuma. Uriya mukobwa we n'uriya mukobwa mwigeze muryamana. Izina ry'Imana aho twize turyamana. Mana ubu koko mukorera iki? N'ubu uracyakana ko mutigeze muryamana. Uragira ngo bigende gute? N'ubu uracyahakana ntabwo mwigeze muryamana. Mana yanjye amarira mfite usibye kujya mu rusengero nkarira nta n'undi muntu naririra. Ibintu ndi kukubwira niko bimeze. Niko bimeze n'ubu ntabwo araje arakomanga arambwira ati ntabwo mwararanye wowe araje arakomanga ntabwo mwararanye. Ntabwo twaranyuze nakubwiye ko jya kwambara tujye kwa muganga. Jya kwambara tujye kwa muganga. Ubwo twatandukanye ryari byo gutandukana mwiyumvishe ko mwararanye we wambwiye ko gukina biyare nari ndi kumwe nawe se naje kukureba ndagusuza n'unyandataha sibyo kuki utajya unyizera nakwizera ute subeshya wowe kuki utajya unyizera nakwizera gutubeshya kuki utajya unyizera nta kintu kimwe ujya wemera nicyo kibazo cyawe. Abakobwa b'i Kigali wivuga ahubwo abahungu b'i Kigali abakobwa b'i Kigali kabisa njye barabimbwiye ndabipinga barabimbwiye ndabihakana barabimbwiye ndabihakana ndavuga abakobwa b'i Kigali mani nuko nguko batena mani nta tolerance bagira tu ntari bikabisa nta kintu kimwe atambeshye araza gutya akakukomanya Mana akagutura urusyo ntabwo ugeze yinjira muri iyi nzu ntitwararanye nta nimero yanjye yakubwiye ngo uri kumva ngo ese muri mu buri kweri ikintu kimbabaye ikintu kimbabaje ni ukuntu utajya unyizera pe wowe ntabwo uzana kwizera n'umunsi umwe mu gihe utarahinduka wowe nta n'umuntu wakwizera nta n'umuntu n'umwe wakwizera. Niba ushaka gukora amakosa n'ubyemere nk'umugabo erega nta n'umuntu ninde udakosa ariko se ibintu wakoshe uri kubyemera ese uri kubisabira imbabazi mwakuranye mukura inzugi mukubita inzugi byose nabyumviraga uri kumva niyo mpamvu wabonye ninjira ncecetse nari no kuvuga ugira ngo hari ibindi byose nabyumvisha. Cyaza abakobwa baragowe pe nako twaragowe njye nuko njye n'umutima wihangana nanaziyahura pe udashobora kwihangana basi ndagumyeshe n'agaciro na rimwe basi igihe cyose nukumara bika use nabwo ugiye kumbwira ko ari mabuja wawe ariko guha akazi yaje arakomanga hangase none n'ikimenyimenyi nibagiwe no gufunga none ibintu byose mwaganaga nabyumvaga ninjiye byose mbyumva ariko n'ubungubu wabihakanye ko mutigeze murana na mutigeze muryamana n'amafaranga ubu kuko yaba afite amafaranga akaza gukomanga ngaha basi mwajyemo hano umuntu n'amahoro nzahura muri aya mariya se kugeza ryari. Nanjye icyo ngicyo nyine nanjye nicyo cyantunguye umuntu wari ufite amafaranga akaza gukomanga agahuza ashaka ibyo kurya no kumubwira ko ibyo kurya kuva kandi nyuma yanjye araje ndamubwira araje none si nta bantu bashonje baza bafunguza nta bantu bashonje baza bafunguza uyu mwaka urangiye ndi mu gahinda Mana umuntu araza akakubikaho urusyo Mana araza ni kuri ubuzima bw'umuntu burangira ni kuri ubuzima bw'umuntu burangira kankubaza sibyo kuki wanzanye muri ibi bintu ko ubizi ko uzankora ibi bintu kuki wanzanye muri ibi bintu niwe ndi kubaza kuki wemeye ko umutima wanjye uzana muri bino bintu basubwo uragenda ngusubiza iki kugira ngo usubize ikira umuntu wenda ni satani mwohereje kugira ngo aze basi reka ngende sibyo gumana ubuzima bwawe gumana ubugingo bwawe ndetse ugumane n'imico yawe basi igihe uzumva ko imico yawe basi wenda wayigabanyije cyangwa wumva ko ushaka kugenda uko nshaka uzahamagare kuri telefone banza wumve kandi basi wenda ujye kwa muganga wipime urebe ko nta kibazo ufite banza unyumve sibyo abantu banga abantu nyine ntacyo batwaye none se uragira ngo nkore ikira
yagabanyije ntabwo nagendana narakumvisha waretse umujinya umva meza amafaranga yanjye twaryamanye urishima ntacyo nagukoremereza ibyanjye n'igendere umva rero mubwira amafaranga uhaye ntabwo wayatoragura nta kintu na kimwe wayakoresha ntabwo wagenda hariya ngo uyatoragure cyangwa ngo ugende hariya ngo uyabonere ubuntu uri kumva ari njye nawe ninde waapproach inzu ndi shamereza ibyanjye wowe njyewe shamereza amafaranga yanjye nigendere wa mukobwa mbaze mubwize ukuri shanga wigendere mu mahoro meza babarira kare mereza umva babarira bizane iyo mikino kuri njye numva uyu niwe cyanaga ari wowe uyu ni wowe cyanaga ari wowe nta nubwo ndi kugenda nabikumvishije ngo wumve n'agahinda kose untera wumvaga ngo njye ibintu byose mbikora mfite n'ubusobanuro bwabyo uri kumva bwambwiye ko atari wowe basi wenda nari nzi ko basi wenda uranavuga ngo basi ni amakosa ugasaba imbabazi uyu ni wowe nongere mbipurayinge mbikumvishe umbwiye ko atari wowe si wowe ndi kubaza uyu ninde ni wowe si wowe si wowe ndi kubaza ako senjye nakubwije ukuri nakubwiye uko bimeze n'ubu ngubu uracyahagaze ku ijambo ryawe nyine njye nakubwiye uko bimeze n'ubu uracyahagaze ku ijambo none se ryawe kuba umuntu yakubwira ibintu akubeshyera nyine ntabwo ari wowe none nkandi kubwira kuba umuntu yakubwira ibintu akubeshyera akwereka ko uri zero cyangwa none uyu ni wowe ntabwo ari wowe njye twari turi kuvugana none se nase kuba umuntu yakubwira ibintu ariko kubeshyera abeshyira nde ngambwira ko atari wowe mbwira ko atari wowe vuba vuba ngende mbwira ko atari wowe ngende niwe ndi kubaza mani kuki mana yanjye uzi ko bajya bavuga ngo abakobwa ngo beza ngo ibiki n'ibiki ngo ibiki n'ibiki ngo gutya na gutya ukansuzuguza n'imbaraga zose uyu ni wowe si wowe njyewe ariko nanjye ndi kukubwiza ukuri ntabwo ari wowe yaje ahangaha ntabwo ari wowe n'ibyo ufasha nuko twari turi ibyo ngibyo uri kuvuga se wari wabimbwiye kuva kare were kurya inzara mbwira uyu ni wowe si wowe ni wowe ntabwo ari wowe ndi kukubaza niyo umuntu ari kumamagara nawe ndamwiyamye ntabwo abazi ibintu ndi kurwana nabyo uyu ni wowe ntabwo ari wowe ibyo bintu wafashe nyine banza ibyo bintu wafashe uri kumva njye ntabwo nakubeshya uriya mukobwa yahaje arakomanga njye ntabwo nari nzi ngo ninde uri gukomanga kuryamana bigeramo ute nicyo ushaka nsobanurira kuko n'undi wumva ngiye gupfa pe nsobanurira ibi bintu binsobanurira wambabarira ukansobanurira njye ndi kugusobanurira sinzi impamvu utari kunyumva pe ni ukuri sinzi impamvu utari kunyumva sheri reka nkubwize ukuri njyewe uriya mukobwa yaje arakomanga biriya bintu wadufashe kuryamana bizamute mu gukomanga mu kumuha amafaranga Njyewe- n'ibindi bifite nabyo mbizane mbikumvishe nabyo mbizane ibya mbere urabyumvishe nabyo mbizane warangiza ngo umujinya ngo ngira umujinya ngo ibiki ngo ndaraka yesu umwami n'ubu ndumva nagufata nkagukubita nk'ikintu ugapfa cyangwa ngiye nkapfa mani baziri kuri urukundo ni nyabaki urancuruza se mbimenye urancuruza mbimenye menye ko atari urukundo mvuge ngo arancuruza nyine urancuruza ngezanga ku kwezi umembe ukwezi kwa kabiri unzu umembe ukwa gatatu unzu umembe menye ko wowe uncuruza urancuruza ngiye n'imikino wanzanyemo ese ubwo yari imikino ko nza nagutunguye wowe kazungu ko nza nagutunguye basi wakoresha agakingirizo ndiwe ndi kubaza wakoresha agakingirizo n'amasuma aho ngo uraje n'amasumerega akuzi koko abahungu mwibonye amasuma urazinze uraje basi ujya unibuka no gukoresha condom mbese ndereka tubireke nta mugabo udakora amakosa wagumye ku ijambo ryawe rihagazeho ariko ukomeze urihagareho kuko reka mubwize ukuri ikintu uzicuza ni uko uzambura mu buzima bwawe ukajya urira noneho ukabura n'uguhoza
uri kumva hejuru y'ubugome ukora hejuru y'ubuhemu ugira hejuru y'umutima mubi ugira wowe utaniteye ko basi uvuga ngo n'umwana w'umukobwa gutya ese kuri kamera bamubona gute ese bino bintu bazamubona gute bamubonye gutya none ujye utekereza mu kanya ngo ugiye kwa muganga ejo bine wambwiye ngo uri kwa muganga ngo urwaye ngo ngezamitwe ngo urwaye umutwe ngo urumva ngo malaria ngo urumva ngo ibiki kumbi nawe ni indwara wirirwamo ni inda wirirwamo wandaye we y'umugabo n'ubura wirirwamo wowe niri uri mu makosa nicyo ngukundira nta kintu ushaka kuvuga bwagira icyo uvuga ejo ni wamamagaye ngo uri kwa muganga sinama ngo ugende wipimishe ukamwa ngo reka njye kugura kwa leta ngo ni malaria gende kwambara tujye kwa muganga basi niba wirya inzara nta mugabo urya inzara niba ijambo ryawe rigumyeho ukibika umutwe unamura umutwe kandi uvuga undeba nk'uko naje undeba uri kumva nta jambo ryo n'imwe na rimwe nshaka kumva wahekenye inzara umuntu w'umugabo kamubwiza ukuri cyakoze inama nakugira ambara imyenda vuba vuge kwa muganga urebe niba ari na sida utangire imiti niba ari na mburugo bakuvure niba ari n'umutezi bakuvure niba ari niyo malaria baguye kwa rutema uzabumbwira reka ngende ariko reka mbwizwe wigira inzu y'abandi senyera umuntu w'umugabo erega zamagabo bw'abakobwa nimuze rongora uzambwira